Bavandimwe nidukundane turi kuwa kane w'icyumweru cya cyenda gisanzwe tariki enye kamena 2020 isomo rya mbere niryo mwero wa kabiri Paulo mutagatifu yandikiye Timote umutwe wa kabiri murongo wa 8 kugeza kwa 15 Zaburi ya 25 Ivanjili yanditswe na Mariko umutwe wa 12 murongo wa 28 kugeza kwa 34 Nyagasani Yesu nabane namwe amagambo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Mariko. Muri icyo gihe umwe mu bigishamategeko yegera Yesu aramubaza ati, itegeko riruta yandi ni irihe? Yesu aramusubiza ati, irya mbere ni iri ngiri, tega amatwi Israheli, nyagasani Imana yacu niwe nyagasani umwe rukumbi. Urajya ukunda nyagasani Imana yawe n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Irya kabiri naryo ngiri, urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Nta rindi tegeko riruta ayo yombi. Uwo mwigisha amategeko aramubwira ati, ni koko mwigisha uvuze ukuri ko nyagasani ari umwe rukumbi kandi ko nta yindi mana ibaho uretse yo yonyine, kandi kuyikunda n'umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose ugakunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ibyo biruta ibitambo n'amaturo byose. Yesu yumvise ko amusubije neza aramubwira ati, ntabwo uri kure y'ingoma y'Imana. Nuko ntihagira utinyuka kongera kugira icyo amubaza. Iyo ni Ivanjili ntagatifu. Bavandimwe, muri amasomo turazirikana ku itegeko rikomeye ry'ubwami bw'Imana, itegeko ry'urukundo. Nyuma yuko abafarizayi n'abaherodiyani bateze Yesu umutego ku musoro wa Kayizari kuwa kabiri, ejo kuwa gatatu hashize hongeye kugaruka irindi tsinda ry'abasaduseyi batemera izuka, nabo bamutega umutego. Yesu iyo mitego yose amaze kuyisimbuka, none uyu munsi kuwa kane haje noneho umwigisha amategeko ati, itegeko riruta yandi ni irihe? Yesu yamusubije ko ari itegeko ry'urukundo ribumbiye mu mategeko abiri, urukundo rw'Imana n'urukundo rwa mugenzi wacu. Reka rero tuvuge kuri izo ngingo ebyiri z'urukundo. Ingingo ya mbere, urukundo rw'Imana. Urajya ukunda nyagasani Imana n'umutima wawe wose n'amagara yawe yose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose. Aya magambo ko arane mu Gifaransa, cœur, âme, esprit, force, arashaka gusobanura urukundo rwuzuye rukora ku mpande zose, ku mubiri no kuri roho, mbese umuntu wese uko yakabaye akirunda umurira mu Mana. Urukundo rw'Imana rukatugurumanamo kuva ku mano kugera ku mutwe, kuva ku mubiri kugera kuri roho, kuva mu gitondo gushyika nimugoroba, kuva mu bwana kugera mu busaza. Ese koko nkunda Imana? Ntahongera nkayikunda gahoro cyangwa nkayanga burundu? Nuko rero muvandimwe, urukundo ukunda Imana rugaragara n'imbaraga ushyiramo uyishakashaka amanywa n'ijoro, igihe cyo gusenga uyibonera, igihe ufata wegurira Imana gahunda zawe, kuko nyine icyo ukunda n'ukunda by'ukuri utabiburira umwanya. Ingingo ya kabiri, urukundo rwa mugenzi wacu. Urajya ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda. Mu isomo rya mbere Paulo aribusa Timote urukundo Yesu yakunze abantu akabitangira agira ngo aduhe urugero rwiza rwo gukundana. Ati, ujye buka Yesu Kristo wazutse mu bapfuye, kandi nituramuka tubaye abahemu wazaguma kuba indahemuka. Ku Bagereki hari ubwoko butatu bw'ingenzi bw'urukundo. Rimwe, agape, amour désintéressé, divin, inconditionnel, universel, charité. Ni urukundo rw'Imana rudashaka inyungu, urukundo nyakuri. Kabiri, philia, amour fraternel, urukundo rwa kivandimwe. Gatatu, eros, amour érotique, plaisir corporel, bwo kwishimisha ku mubiri. Birababaje abantu bamwe ijambo urukundo barirekuriye gusa igisobanuro cy'urukundo rw'umubiri eros. Byumvikane ko aho eros yageze Imana shwi ntiyongera kuvugwa, kandi ariyo nyiri urukundo. Tekereza nawe umubyeyi uwo mwashakanye akuraje hanze yinjije abandi muri ya nzu wiyubakiye nk'uko tugenzereza Imana. Umunsi umwe umusore yaje kwa mwarimu wamwigishaga aramubaza ati, ese mwari, kuki bavuga ko gusambana ari icyaha? Ubwo se abantu bikundaniye hari icyaha kirimo? Mwarimu arasubiza ati, ibaze nawe mama wakundanye n'undi musore cyangwa mushiki wawe agasambana n'undi mugabo, nta cyaha kirimo? Wa musore nta kindi arengejeho ahita asohoka n'isoni nyinshi. Mu kanya gato hahita yinjira umukobwa uri kurira cyane, abwira mwarimu ati, nje gukuregera wa musore uvuye ahangaha, twarakundanye turasabana, amaze kuntera inda mbimukojeje we antera utwatsi ngo urukundo rwararangiye ngo nzabage nifashe ngo ntaho tuzongera guhurira. None mwarimu, ikitwa umusore wese nahise nzinukwa ngira inama uko nzifata. Mwarimu ati, ntimwigeze mukundana? Iyo mukiza kwa mwakundanaga ntimwari gusambana, ntiyari gukwigarama. None se gucya atakujyanye?
cyakora komeza wihangane kandi wiyakire umve ko mudakundana niba utarabyumva neza genda nugera mu rugo uze kurambura biriya yawe mu ibaruwa ya mbere Paulo mutatifu yandikiye abanyakorinti umutwa wa 13 umurongo wa 4 ugeze ku wa 8 ushatse uzakomeza umutwe wose barakubwira ibirango by'urukundo rurihangana rukitangira abandi none umve ko mushuti wawe yagutaye yaragutereranye numara gusoma urukundo icyo aricyo ndahamya ko noneho uzatangira bundi bushya uje wakunda bavandimwe bana b'Imana umuntu nakubaza impamvu mukunda ukayibona ndetse ukanayimubwira uzamenye ko utamukunda kuko urukundo iyo rwajemo impamvu ntiruba rukira urukundo byumvikane ko ya mpamvu mwakundanaga nivaho uzahita umwanga niba mukundaga ko afite amafaranga ubwo nakena muzahita mwangana niba hari byakumenyereje ajya guha igihe ntacyo kiguha uzahita umwanga niba wamukundaga ari muzima ubwo narwara uzamutera utwatsi niba wamukundaga ari mu byishimo ubwo nagira ibibazo uzamuhunga uzamuta yewe habaho n'urukundo injangwe ikunda imbeba abantu bamwe birirwa baririmba ngo basajwe n'urukundo ariko rubaye agape urukundo rw'Imana koko ntiwasara cyakora erosi rwa rukundo rw'umubiri rushaka kurangiza irari ry'umubiri rwo rwagusaza pe kuko urunguru ari icyo byabwenge koko aho ruganisha ni mumva kwa sekibi n'ikimenyimenyi umwe yigari kundi nyuma bakitana ba mwana batangira ngo bakundana bikarangira banganye nibyo koko muhanga yaravuze ati ukunda ntumusambanya ntumwiba ntumutuka ntumukorera nabi ntumwica bityo nugira ijya ugasambana n'undi mu byukuri ntumukunda akacya gisubizo cya mwarimu ibaze nawe nk'umugabo asambanye na mushiki wawe wabifata nk'urukundo bakundanye ukabyishimira n'undi nawe ni mushiki wundi ni nyina wundi umugabo wundi ntukibi by'abandi ntugakunda iby'abandi uzakunde mugenzi wawe nkawe ubwawe uko utakwifuriza musaza wawe cyangwa mushiki wawe ko bamukorera mabi nawe ntukagire uwo abandi ugenzereza nabi bakristo rero ntitukabe muri babandi bavuga ko gusambana atari icyaha ngo iyo mwabyumvikanye nyamara n'ubundi bitangira mu bwumvikane ariko amaherezo mukazashwana ngo urwango ikinyuranyo cy'urukundo aho abantu bashobora gushwana duharanire gukunda Imana dukunde bagenzi bacu nta rwungu ko tubatezeho nta mpamvu twabanje gushyiraho uramutse ushyizeho impamvu mu rukundo nta muntu wabona ukunda kuko tutari abamarayika turi abantu turacumura nta utagira inenge akaba umusore wiyemeye kuri bagenzi bako azazana umukobwa wiza kaminuza ufite dogutora we bamubaza icyo akora bagasanga akora mu mifuka y'abandi ye baba we bakristo dupfukame dusenge dukomeje iyi si yazamuye urukundo erosi urukundo rw'umubiri irwicaza hejuru aho ingeso y'ubusambanyi yapfukiranye urukundo rw'Imana none koko rwarabasazije dukenera urukundo rw'Imana rudutera imbaraga koye koka kubishashagirana kubushyuhirane n'ifemba irari ry'imibiri n'ibindi byose bigenda biguruka dusaba Imana abari dutabara kuko ku bwacu ntacyo twakwishoboza Padiri Masumbuko Ladislas wa Diyoseze ya Cyangugu